Zaburi nshya. Sinzibagirwa ibyo wankoreye, nzajya mbiririmba amazu ibaswe, shimwa mana nziza wangiriye neza. Sinzibagirwa aho wankuye, sinzibagirwa ibyo wankoreye, nzajya mbiririmba ibaswe, shimwa mana nziza wangiriye neza. Sinzibagirwa aho wankuye, sinzibagirwa ibyo wankoreye, nzajya mbiririmba amazu ibaswe, shimwa mana nziza wangiriye neza. Sinzibagirwa aho wankuye, sinzibagirwa ibyo wankoreye, nzajya mbiririmba amazu ibaswe, shimwa mana nziza wangiriye neza. Sinzibagirwa aho wankuye, sinzibagirwa ibyo wankoreye, nzajya mbiririmba amazu ibaswe, shimwa mana nziza wangiriye neza. Tewo bigeza ho aiwa iwe ambisobanurene ibyo wankoreye birakomeye ese ndi muntu kingunye tewo bigeza ho aiwe iwe ambisobanurene ibyo wankoreye birakomeye Yeah.
ashimwe umubavu wacu kunezeze kami dushinze nibuye dushinze nibuye kitwa ebeneze ibuka wowe ariwe watuzahuye uwiteka ni wowe dushima dushima Yeah.
kuboko kwe kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza ufashe inyenyeri mbi mu kuboko kwe kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza uwambere ari nawe w'imperuka uwari warapfuye none akaba ari muzima uwambere ari nawe w'imperuka uwari warapfuye none akaba ari muzima uwita ambe arufa na omega uwita ambe arufa Alfa na Omega, uita ame. Alfa na Omega. Kristo, inare yo mu muryango wa Yuda. Ufite urufunguzo, wa Dawidi. Uwanesheje isi na Satani ku musaraba. Turabahamya. Turabahamya bo kumuhamya ni Kristo ni Kristo intare yo mu muryango wa Yuda ufite urufunguzo wa Dawidi uwanesheje isi na Satani ku musaraba turabahamya turabahamya bo kumuhamya turabahamya bo kumuhamya haleluya Makora ubuzima bw'umwuka no mu buzima busanzwe turahamya turahamya iby'intumwa n'abahanuzi bamuvuzeho maze bikandikwa mu byanditswe byera bikemeza ko ari ukuri turahamya turahamya iby'imirimo akora ubuzima bw'umwuka no mu buzima busanzwe turahamya turahamya iby'intumwa n'abahanuzi bamuvuzeho maze bikandikwa mu byanditswe byera bikemeza ko ari ukuri ni Kristo ni Kristo intare yo mu muryango wa Yuda ufite urufunguzo wa Dawidi uwanesheje isi na Satani ku musaraba turabahamya bo kumuhamya turabahamya bo kumuhamya ni Kristo ni Kristo intare yo mu muryango wa Yuda ufite urufunguzo wa Dawidi uwanesheje isi na Satani ku musaraba turabahamya turabahamya bo kumuhamya turabahamya bo kumuhamya Waducunguje amaraso y'igiciro hatugira kuba abaragwa bw'ubwami niwe
wacu watujuje amaraso y'igiciro atugira kuba abaragwa bugambi twe dufite umugabane kumana kuko tumwizera niwe niwe mwami wacu watujuje watujuje amaraso y'igiciro atugira atugira kuba abaragwa bugambi dufite Sinabona ukanavuga urukundo yankunze
mfite ni amagambo mfite ni mache yasobanura imbabazi yangirire ubuntu ni neza Yesu yangirire n'ukuri biranyuze sinabona uko navuga urukundo yankunze haleluya n'amagambo mfite ni mache yasobanura imbabazi yangirire ubuntu ni neza Yesu yangirire n'ukuri biranyuze sinabona uko navuga urukundo yankunze n'amagambo mfite ni make yasobanura imbabazi yangirire ubuntu ni neza Yesu yangirire n'ukuri biranyuze ubuntu ni neza Yesu yangirire n'ukuri biranyuze ubuntu ni neza Yesu yangirire n'ukuri biranyuze tubwire ubuntu ni neza Yesu yabagiriye n'ukuri nibibanyure ubuntu ni bwo bwadukuye mu nda biduha agakiza nibutunyure ye ubuntu ni bwo bukwirira abana mineri fare bakiga bakarangiza nibukunyure ye ubuntu ni bwo butugaburira bukatwambika n'ukuri buratunyuze Yakoze, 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 yakoze,
twashigaje indirimbo imwe hanyuma ra trompeti nayo ikaririmba indirimbo imwe hanyuma umushumba akaza guhita soza iteraniro njyewe ntabwo ndi bwongere gukora kuri mikorofone imana ibahereze umugisha kubw'icyizere mwatugiriye kandi imana ibagirire neza nayo ti indirimbo imwe barajya gusoza na trompete yahageze na trompeti isoza umushumba yahageze ahangaha kugira ngo adusoreze amateraniro yacu uyu munsi imana ibahereze umugisha kandi imana ibagirire neza Shimo, we're back. Come back,